Gicamunsi cy'umunsi, igihe umumotari Fideli yahageraga, abana bari bishimye cyane ku kigo cya Open Education School. Uko bimwishimiye n'urugwiro bamwakiranye rwose biratangaje, biratangaje rwose. Yaje kubereka udukoryo nk'uko mubirebe, bakunda ari gutwara moto rwose, ayitwara neza, yitera, ayicukura, ayisimbutse imikingo. Muramureba rwose, abanyeshuri bishimye cyane, bamwishimiye cyane, bamubwiye ngo azagaruka naza anasubire rwose. Urabona ukuntu atwara moto rwose, ntawe utabyishimira rwose. Ni inshuti ya Open Door Fideli, umumotari ukomeye cyane, Havugimana Fideli. N'ubu rwose yakanigiye mu Bugesera ku kigo cya Open Education School. Abanyeshuri reba ukuntu bamwishimiye cyane. Ngo mfite.